akanyobwa ku muhanda urebye ko nkusanga ukamona minzanga ndabizura karanga ndabazanira wala umwamikazi w'isabwa ubu ngubu ari mu kiruhuko mu Buhinde za India walayi akunda mu manukane iyo tariki arabahari uyu mwaka nkubwize uko nange siniteguye ngize ubwoba reka niyambura ubwambure ngize ubwoba njyewe niba nifite mama Riziki akankubita utuvuta walayi kuri benge bengsta walayi agasiga kuri benge bengsta walayi zakajya ubwabizi zabyumva zigire ngo walayi ngo bushido ngo ni uburozi ni protegisiyo nyurusha amagwede nshyashya ziraje zibagereho za ndirimbo zizi tetema kalasta tetema Allah kibaru sabana nasifika igibazo ubwibwiye ubwiye ute isha reka nongere mbayikazi bakunzi ba Inyarwanda TV ndizera ko mumeze neza aka kanya ndi kumwe n'umustar n'umuhanzi n'umuraperi umwe mu bahanzi bakunzwe muri iki gihe yes sir reka atangira bibwira uburyo bwa gihanze mu kwaha cyangwa se kandi yes don't know gang can you trap a trap your shit every way yeah wallahi billahi usara mkwa Let's go, let's get it. Yes, sir. Kunyarwanda noneho nanje naje. Wahishe. Before go time, ndakubwiza ukuri. Nago witeguye. Witeguye. Uriteguye. Aha, reka dutangire. Uyu ni Bush dutangiranye mu kiganiro. Bush, dutangire usuza abagukurikiranye. Sumeze ute umwaka wa 2020 wawe utangiye gute winjiyemo gute. Mbere na mbere alhamdulillah ndashima Imana n'abarimu batwigishije. N'abanyarwandakazi bahora baduteza ugutwi. Umwaka urawubona wari watangiranywe na ka kantu kaga covid kabiri kalengi ariko nyagasani yabaye akadukishije uyu mwaka ntabwo ari uwo bakajya ubwami cyangwa za bogegi wallahi ni fuego time ndakubwiza fuego time wallahi umuriro gusa ubu ngubu ni za tariki abakundanye wallahi twatwinda umutuku n'umukara agakanzu cyangwa akajipo Mano da bogege yawe kucyaro wala izirebe fuego time ndirimbo cyashya ibintu bishyashya swege cyashya hina lillahi nago biteguye umwaka wa 2021 ni umwaka wasizemo ibintu bikomeye ama event ama show akomeye indirimbo uyu mwaka mbere yuko yenda tujya bansubana umwaka wa 2021 wawusobanura ute kuri Bushali mu muziki wa Bushali kuri kinya trap wari mwiza cyane kuko atigeza nazamo bya bintu byo kuriza abafana ngo Bushali ngo cwengo bwa jenge mbengete oya nako byajemo wallahi nakaje muhaje manaka nukalenge akanyafukanya gasani ariko wumve ngo uriya mwaka wararangiye ubu sindi kubureba ndi kureba uyu turi mu fuego time wallahi nimiriro gusa nimiriro Urivuga ute kuba ugiye kuba ndibaza ko ari cyo gitaramo cy'ambere kigiye kuba mu mwaka wa 2022 kuba ugiye kubita cyangwa se kuririmba muri iki gitaramo nka Bush yarakinya trap ndetse n'abandi bahanze muri kumwe ariko kuri Bushali muri rusange uriyumva gute ni ibintu byiza byo gushimira nyagasani uhora ndeberera avuga ati mungu wanje songa mbere na milele ndakubwiza ukuri abanyarwanda nanjye ni abakunzi b'inyarwanda abanyarwanda n'abanyarwanda kazi niwumva ndikubwira kuko nanjye sirega nubwo ndumumeti sinavugiye ku mupaka umupaka wa Kongo no mu Rwanda kandi umumeti si umunyarwanda n'umukongomani na kintu bitwaye nanjye ndi umunyarwanda wallahi uyu mwaka nkubwiza ukuri nanjye siniteguye ngize ubwoba reka niyambura ubwambure ngize ubwoba yes sir man let's go let's get it she don't know gank in your trap and trap your shit man kazotro rago tuzojya kuzivuga ubu ni zakajya ubwami za bogege dufata dukurike gwiki kazentro zaragiye bintu bya mwaka uyu mwaka urakubiye cyane uyu mwaka urakubiye cyane abantu bakumenyereye string cyashye ubwo zira zarangiranye n'umwaka wa 2022 ubu ngubwo si za bogege si zakajya ubwami wallahi bwo rudo kwita gatuza kwifarashe
Ntabwo biteguye rageze ubwo ubwo bure dabwiye mbuye. Abantu ni bo biteguye cyane bushuti. Wallahi jewe buradikane. Ariko nagiye umwaka bitewe n'uburyo uri gutangira ka Covid natwe tugatera amashoti gajya muri pongi. Wallahi kagaruka kazagaruka muri suspendo plafond gasanga twabaye ba Laos. Ariko mana yese nyushye. Ngo kazagaruka. Buri ko suspendo plafond twabaye ba Laos ariko abo bari. Yes, uni bush turi kumwe azagaruka ejo ndasataramira abanyarwanda mu gitaramo cyawe wevu music. Yeah, yeah, ku itariki 12 turi kumwe na showmakers. Na bushido domino gang. Numuriro gusa sikanari. Hano kwirebero tubaje kuwamenyera. Ari naho tube twahaye habiharuka. Ni munsi wabakundanye zamanuka n'umwana. Munsi wabakundanye. Ndabazanira wallahi umwami kazi wisaba. Ubu ngo bari mu kiruhuko mu Buhinde. Za India walai akunda mu manukane iyo tari cyarabahari online person ni umuntu wanje bitaki simbobolingo kolpele kataba like kubalanga tamaita master malesta munia boy munia fire munia fuego yes sir we muna zamanuka luck but sisteji mu Buhinde se ni mu Buhinde ubu ni bari bari kwirira mafi muri India rabino byinshi walai bitaho ni toto ba nago biba byoroshye reka Joshua nago byoroshye ariko cyo ngiye nakwishimira umuhanzi urumwe mu raperi bakunzwe urumwe mu raperi bafite indirimbo nziza basa neza na byo byo bivuga baraza kubirira hasi pantaro wallahi ni togo oya nagari togo ni muri kiba ni muri kiba wallahi guhera hasi ejuru ndakubwiza ukuri akubiye kenshi cyane Ni bikubo walai ni muri ku eh turakubiye cyane ubu mama mona zava mu Buhinde jo bundi mu Buhinde jo ndi ambaye sharia sharia ariko mara so nakubwira ngo witeguye walai nago niteguye nago witeguye no zakaji bwa mizo turazigumisha muri za bogege kuko nawe nago ziteguye hanyuma abantu bitegurize ndirimbo bush ndirimbo nshyashya ama featuring mashyashya cyane cyane yo hanze no yo mu Rwanda mu bastari natwe twigeze gukunda tutitaye ngo babaye baze vives ariko ubu ngubu turagarukana nabo wallahi n'ukuza twirukaga mu farashi ni mu farashi cyo go bundogo na brag bushara abantu bari kwibaza iriya ndirimbo akanyobwa akanyobwa wallahi akantu gato wayikuriye ana ikuri wacu maturanye walai kwa kisekedi kisekedi shuti anje byatari he kwa kisekedi oya kisekedi ni nchuti tujya dusangira gakawa yinambutse hari eh n'iki nabuzwe n'iki kumubona kandi d'umwana we nje ndumumetisi sine bikubwi ni kumupaka navukiye kumupaka nuko igoma bafite location hano twebwe tudafite kandi nanone hano mu Rwanda twe tumaje kwikaranga byatari mu ma location namwe zasinze ubanze za location bitasinze ubanze urazizi zo location bitasinze ubanze sizu sinzi ubanze none ko bobarira uze kubaza abantu bo kunyarwanda ngo wagwane wete bagusubiza wagwane wagwai vogrezira medic gukirira bwe abanyarwanda iri atariki turakubaganya vogre turazikubaganya wallahi zireta zijya muri macuri ntabwo bitse hari umuntu kubonye akuvuze vogre ntasobanukirwe icyari kandi azaza nyine si yaje akazireba vogre uragira gaseke nkatobagure wallahi udatubaga seke gatobagure kagite byose bigasandara oya yes ndirimbo akanyobwa abantu bitegure bayitegure bayitegure gute kandi iri hanze deshe ahubwo bagumye iwana bagubwe neza mu kanyobwa kabo niba ufite bogege yakajuga wallahi izarishwa sala usiza iflemebo wallahi yitura akanyobwa eh uyibutse ko na street ya karanga for sure gakanyobwa ku muhanda aha urebye ko ngusanga ukamona minzanga eh ndabizura karanga akanyobwa ku muhanda udebye ko ngusanga ukamona minzanga yeah don't no gang you drop your shit bush akanyobwa akanyobwa aririmbaga muri randirimo nakahe
nari ni bagaza bogege nari ni bagaza bogege urabona muri bibiye tugezemo turi mu mavisio y'abahungu bishoboye n'abatishoboye byiciro bya mbere by'ubudeni bya kabiri urumva ni bagaza bogege usanga zidafite mituweli ariko wallahi wajya gufata mike ngo ngurewe ni wakuramo na manota bakataka kubwira wapi wallahi ngo jewe ngo ndi slay queen ni za bogege nyine zigize za slay queen kandi none wakata Sodoma wakata mu migino ugasanga arayiri gutanga kanyoga iri gukaranga street ni za bogege nyine zigize za kakibwamikazi subize jubabwire yes wenda ikibazo kuri ako kanyoga nicyo ndahita nkubazaho kuberako n'indirimbo bakoranye na new generation ni umuhanzi w'ikiragano gishya numwe mu bahanzi bakunzwe ndetse nawe mu njyana yawe uri wese ni Kevin Kade yo shout out to my G man for sure ahagaze neza muri njyana watekereje ute gukorana na Kevin Kade nyuma y'igihe n'ubundi ukorana n'abahanzi nk'abagabiro indirimbo zigakundwa navuga ko n'umwaka wa 2021 nari mu ikintu size uko nta ndirimbo nimwe wakoze yaba collab yaba indirimbo yawe ngibe flop nirihe nago bishoboka narakubwiye abanyarwanda dusigaye twumva amacuri nago turamenya gutandukanya uburozi na protection wallahi jiwe niwa nifte mama riziki akamubita tuvuta wallahi kuri benge bangster wallahi agasiga kuri benge bangster wallahi zakajibwa bizizabyumva zigire ngo wallahi ngo bushidonga ngo nuburozi ni protection nyamuneka tumenye gutandukanya ibintu nima ngiye ngashinga ifiri gakoboka wallahi mu butayi imyaka 3 wallahi ngagaruka ngo kubita mega hit ya mama yake ntugire ngo nuburozi ni protection gisobanura abantu mama riziki ari gukora umuti ari gukora akazi wallahi ubushize tuvugana wambwiye ko Bushali yabaye pasiteri bigarure neza nabyo bigarure neza twibukiranye ntiyagiye nakamwica ku ruhande tubigarure byose Bushali umupasiteri abantu baravuze comment ngo pasiteri ngo wipfumuye ngo amahere kamahere ngo wipfumuye amazuru kamahere ngo pasiteri ntaba kubera iki pasiteri ntaba kubera iki se yarapfuye se pasiteri nagarapfa wallahi ndacyari ho mu mwuka wanje n'umwuka w'Imana wallahi tubikora neza dusengera wallahi zakaje bwami zakubisa gatoza kwifarashe nuko zisengera zigakizwa kuko uyu mwaka turi kujyamo ni baro w'umuriro urebye nabi washye uri kaje bwami udafite vongre nzima zikora zaramenaguritse urebye nabi washye gahunda nakicumi ari nababaje itorero ngo nonoriri Bushali itorero ngo riri hehe ntago nahita ndibabwira ubu ngubu kuko ndacyafite amafaranga menshi yanjye ndi kwirira ntago ndakenera amaturo mani yaba Kristo sibyo amafaranga nakiraho nibwo ndabatanganiza hano itorero ryanjye riri muzane mwuzuze ibiseke ibyibo ibiki mumpakire kabisa wallahi piganzunzu ina lilai sabana zifiki gibazu gigiye ugiyute she don't know gang Yes sir. Yes sir. Yes sir. Bari gabush numwe mubanze turi kumwe uhagaze neza kunjyana ya kinya trap. Kinya trap man for sure. Nziza cyane nk'indirimbo muko aha ni indirimbo imwe muzakuzwe ndetse na meze neza. Kubera iki watekereje kuyikora kuriya? Ese Bushali ni umusilamu hagaragara mu misi y'igiti mwinshi ndetse kubera iki Bushali ni umuntu sibyo? Abayisilamu abaki abakatolika bazi nabantu. Sasa njiwe umuntu udashaka gutegekwa n'idini sibyo nanjye ubwanjye ndi idini ikiroho cyanjye ni cyaci ya danje sasa rero nago ubugomba gukisha hirya no hino sasa bagomba njye ndashaka gusa n'umuntu wo ku isi niba islamu ari idini riba ku isi nanjye deri nago nabura kuba umuyisilamu niba hariho katolike nanjye ubwo ndi umukatolike byo ikintu cyose kiri ku isi ni cyanjye Subizi. Yeah. Sukwata. Ndakwata. Kwata bukwasi. Kwata bukwasi. Wallahi. Bush, tureka tuvuge none ku muziki yawe. Nuvuga hari ibyo wabwiye abantu badukurikiranye kuri Bushali muri 2022 imbaraga atangiranye. Mwarabibonye no kundirimbo akanyobwa, mwarabibonye kundirimbo zitandukanye agiye asohora. Numwe mu bahanzi bahagaze neza. Yeah.
Kinya Trap concert hey bikorwa bitandukanye bya Kinya Trap nk'umwe muri gang ndetse n'umwe wayizanye mu Rwanda nicyo navuga kuko ngiye ndabizi ibyo mvuga ndi kukunana bishimangira hanyuma bushaje nyuma y'imiziki imeze kuri ya nyuma ama EP atandukanye nyuma album zitandukanye bitege iki muri mwaka wa 2022 ese uri gutegura iki nka bushi bitegure amashusho meza afite qualité kuko nk'akanyobwira nitangiriro bitegeye ama featuring meza ari ku rwego rwo mwijuru bitegure ewana umuziki wanye nzenyine singo zanje none Allah kimba izo zunango tuzijana mwijuru ziri ku rwego rwo kwa Satan kuko zirabyutsa amazimu warapfa wallahi vumbreza bapfuzira zuka babyiza ukuri rega juvana zakati bwami mu rujijo wallahi ze vibzi wallahi babarira none mvane kajiki bwami mu rujijo babwiza ukuri rega ubu ngubu hano ibintu bigeze wallahi ni gutya ni kumazi wallahi ni kumazi nukuga garama na bintu byinshi wallahi zakinyo kimvubu nyinshi cyane nta blague ziyari indirimbo iri hafi hano ni yihe wenda tu igomba gusohoka vuba nago naba mba nago akoreka tubaze telefone ni 12 pro mini ako gutore utayiba amakuru narayatahuye ngo karitse ngo uvuka mu ngimomoko yawe ngo ni hehe ngo mu gitega abantu bo mu gitega turabatinya cyane ni mirambo wallahi kwafata se fata ninde nago abo bantu mbambazi tubanze dukomeze tubanze twikomereze nago abo bantu bazi reka twikomereze ku muziki wawe nundi twatuzi muziki wanje wallahi ase urubona umuziki wanje uraceka cyangwa nago ceka nonse urakubiye cyangwa nagukubiye mu bikubo bingahe bazabanyarwanda babikubi wallahi turebe niwashiremo kugabanya kuko bagabanyije nahita mbahitana no hasingerayo sikwitaka wallahi inyurusha magwede cyasa ziraje zibagereho zanjirimbo zizi tete makalasta tete Allah kibaru sabana nasifiki gibaza ubwibwiye ugiyute Isha. But indirimbo twatuka kuvuga ku ndirimbo iri hafi indirimbo cyashira hafi y'abanyarwanda biteguye. Iri hafi nakanyobwa iri ahantu hose kuma platform yose ni Bushido Bushali oya Bushido narimba chanze. Narimba bwa ama platform nkoresha muri Japan. Nageze ho mu Japan nkoresha Bushido ni kuma platform yose ariko muhano mu Rwanda no muri Afrika ni yandi hose ni Bushali kuri YouTube and hose Spotify Tidal Google pa hose man yesa kurura hasi yesa man hasi cyane reka tugende tugana ku musozo twa turi kuvuga ku gitaramo cya showmakers ta gushara za taramamo ku itariki 12 abanyarwanda bazaza ngira ngo mwabyimve muri press conference bayitege iki wenda tunagana no ku musozo noneho kuri bushari nibutse bazane n'abasheri babo za bogege bazigurire bwa bukanzu mukara n'umweru sibabizi dress code turayize ubundi na bintu byo kwigora kuko se Valentine ago rwa mbere baye ahubwo dushimire showmakers niko tuzanira ibintu nk'ibi ngibi ubundi yari yabanje kudukubita agatronso ko kuri iki ko kuri noheje wallahi twe tugiye kuhitana none abana bari babikiriyemo ariko ibyicungo babe biyanganye ubwo ubu ni ndabo nyinshi halai ni mitima gusa ni mitima yabuza bayamanukanye bugege yapfuye bugege yanje ivuye inje wallahi mama munsi alikabalanga ta best ama last Inalila ago abzime niki wabwira abantu twaganiye ku musozo sho yasoje niki wabwira abantu bakundira ikinyarwanda inyarwanda.com inyarwanda tv niki wabwira abantu bakurikiye muri rusange jambo rya mbere ndabakunda kandi narabashimira ko ura mutuba hafi jumwe hari kinyarwanda.com kuva kera barabizi ibintu bamwagiye mukora mwakoze impinduka nyinshi cyane sasa n'abanyamakuru bose mu Rwanda Nasa kajibwami zire firi arigana jo nazo juzi cyangamo kujya zivuga ati muhungu rwose natwe yaduhaye kwimesa yabasize kwimesa wallahi sasa abanyarwanda n'abanyarwanda kazi Kinya Trap ku mugongo Kinya Trap ku mutima paka dupfoye ubundi tubikore gahunda igezweho y'uno mwaka nako tuzongera kugigirana na zakajibwami za bene wacu wallahi ubu tugiye kwimanukira za 30 zahiye tubanze tugigirane nawe abahungu wera abahungu ntago biteguye ndakubwiza ukuri umuziki ukubiye kenshi cyane ama video ukubiye kenshi cyane bugigizi tawaho hina ni lahi
ni Abu Dhabi. Ni Abu Dhabi. Babwire, Togo. Oya Togo nango tucyaje. Togo nawo muri 1960 ni muri Kiba wabaye. Nako tucije kugura ibisiga ni byangwe na ama trip. Ni ibintu bikomeye gusa. Ni ibintu bikomeye. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Bushire ka tugushimire cyane, urakoze cyane. Kabisa natwe dushimire Kinya Trap. OG. Come this is Kinya Trap. Kabisa. Trap. Yeah man, for sure. For sure.